Attention, goal! Mamadou Sy Diarra, Terekamo, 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 terekamo! Maliza mambo, maliza mambo, maliza mambo! Soza, soza, soza! Shimangira intsinzi, iha ibirori by'akataraboneka! Piara Nyamukandagira Mamadou Sy, ikosa rikomeye cyane, uwo bita Rushema Chris asubiza umupira inyuma ngo ajye kuwa Paveri Nzira, umuzamu we atanga agapira gato cyane. Mamadou Sy arapapura umupira, acenga umuzamu n'ubundi yari yasohotse, asigarana n'izamu arigezemo hagati, yiha umwanya, arahumeka, araruhuka, ahagurutsa abafana kabisa, abona gutsinda igitego cy'agasuzuguro gakomeye cyane. APR 3, Rayon kabisa. Waya, ibi bitatu rero yari bikwiriye rwose, kuko iri ku rwego rwo hasi kubisa, yageze kwambagara ibitego bitatu kabisa, byose yatsinzwe n'abanyamahanga ba APR. Babiri bakomoka muri Afurika y'Uburengerazuba, Togui ni umunyakote d'Ivoire, Mamadou Sy ni umunyamauritania, n'ikindi kimwe cya Sekiganda 3-0 kabisa. Akora amakuru, ariko nka Rushema Chris ugarutse ejo bundi, abatoza nabo umukino ukaba urangiye no kuri Stade National Amahoro i Remera, ikipe ya APR yegukana intsinzi y'ibitego bitatu, ibitego 3-0. Rayon Sport bayihana nk'umwana w'uruhinja. APR 3, amanota 3, Rayon Sport 0. 0, 0, 0. Abadukurikiye Umupira bakizizo mabareyo, byari bikomeye imbere izamu rya Rayon Sport. Olala, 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 ayayayaya! Attention, reka turebe Tony Ku bindi- Kitoga, Yego. uwo bita Aziz Basane Kulanya amwaka umupira, arawumwima, arangije awuta hanze. Attention, Medi mu ruhande rw'ibumoso arayizamura, gonga n'umutwe, ariko yaraririye Mamadou Sy. Ku bindi bibuga, Musanze bari mu minota 7 y'inyongera, cyateye 2-1 cya Gicumbi. Iminota y'inyongera hariya i Huye kiracyari kimwe cya Gasogi, cyatsinzwe na Ngono Gu Hervé. Atsinda buri gihe we na Kokote Ode na Kokowete Udo. Muhanga iracyafite 0-1 cya Marine. Gorilla n'Amagaju 0-0. Denzel na Rutsiro hari i Rubavu 0-0. Ni umunsi wa karindwi wa shampiyona y'ikino cya mbere hano mu Rwanda. Mu kanya murajya guserebura intsinzi y'ikipe ya APR Football Club, match nirangira gutya. Ubwo rero mu gihe muba murimo muraserebura, cyangwa se niba wanatsinzwe ariko ugashaka kwiyongera ibintu by'akabaraga, avuga ati reka nongere nshyiremo akabaraga ni nibagirwa ibyabaye, wize kwihitiramo umutware, winywera ibinyobwa bya Mutware, uraza kurifaringa nanone wongeremo imbaraga. Mutware Energy Drink niyo ya mbere yongera ingufu, ukirwana imbaraga umunsi wose. Winywera Mutware Apple Malt, ifitemo uburyohe n'impumuro ya pome kandi ikungahaye ku ntungamubiri z'ingenzi umubiri wawe ukeneye. Wishakemo Mutware Pineapple, ifite uburyohe ntagereranywa bw'inanasi. Hakaba Mutware Mixed Berry, ikozwe mu ruvange rw'imbuto z'inkeri zitandukanye, ikaba kandi ari igihanganye mu gutuma ibintu byose bigenda neza. Hari Mutware Tangawizi, imara umuze mu mubiri, ukirirwa na kanyamuneza umunsi wose. Ibinyobwa bya Mutware byamaze kwiganza, Mutware ikaba ari umutware mu nganda zose zenga ibinyobwa bidasembuye. Mutware icyanga gicyaha icyaka ni akarusho, kubinywa bikonje birushaho kuryoha cyane. Ibinyobwa biboneka mu mujyi wa Kigali no mu turere twose tw'igihugu. Ukeneye kurangura, hamagara 0782507870, 0782507870. Ni Mutware Beverages. Aya kipe ya APR isimbuza wabita Bugingo Hakimu, akaba asimbuye kapiteni niyo mugabo Claude ugize ikibazo, bamutwaye no ku ngobyi rwose, ari kuri brancard, ushobora kuba yagize ikibazo. Bugingo Hakimu rero ugiye gukina n'ikipe yavuyemo ya Rayon Sport. Abakinnyi bose haba ari Bugingo Hakimu, haba ari Iraguha Haji, bagiye bajyamo, ariko mu by'ukuri. Bisa nkaho bitunguranye kubera ko basimbuye bose bari bavunitse. Bari bavunitse. Haba Ntabwo ari Haji- choix ya mbere. Haba ari Haji usimbuye Kiwanuka, Kiwanuka avuyemo yavunitse. Haba ari Bugingo Hakimu usimbuye Claude, Claude avuyemo acumbagira, nawe yavunitse. Karo rero bimeze, iminota 85 biracyari 2 bya APR ku busa bwa Rayon Sport. Barazamuka bihuta, Haji aragusiga ariko bamukora neza cyane. Richard afite umwuka mwinshi, afite umwuka pe. Attention, umupira muremure, Fisto imbere zamu mu ruhande rw'ibumoso, bareba barashaka kimwe byibuze. Sekigo arahagoboka, passe, Fisto arahinduye muri box ariko biranga we. Sindi Jesus Paul yasimbuye nde? Sindi Jesus Paul, Sindi Jesus Paul nawe agiyemo mu kanya gato cyane. Reka tubanze turebe action, ariko Omede atanga passe nabi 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 nabi. Oh, Sindi, attention, barazamuka bihuta abasore ba ekipe ya Rayon. Reka turebe, Fiston bamurusha imbaraga, bamurusha imbaraga, taga takereka abana cyane babita Kirema, mushyize ku itako, mushyiraho umubiri, Fiston agakubitaho akagira ngo ni urutare rwa Ndaba rwose. Piro iragenda urarenga. Arongeye asimbura Tony Kitoga. Kitoga byanze. Sha, Kitoga rero nawe urwego rwe ubwo ngubwo. Urwego rwe rurakemangwa rwose. Aya, attention, pira muremure, Fafa aragoka neza cyane, umuvandimwe Bugingo Hakim, pira arafunga neza cyane, Ndayishimiye Richard, Ndayishimiye Richard cyawufite umushinga nahe, comeka pasi ariko ayitanga nabi cyane, ayimuha inyuma, Kagege arawufata, Haji iraguhana, Kagege mu ruhande rw'iburyo, Haji umupira bamukuraho, kandagira umupira Mamadou Sy, shyira umupira kwa Ruboneka, shyira umupira, atanga nabi cyane, aragoka Kabangereyo, passe, attention. Ariko Ruboneka yagiye agaragaza ibimenyetso byo kunanirwa. Mutoza. Uru rubuga ni na runini wa muntu we. Yagaragaje kunanirwa rwose. Uru rubuga ni Arimo na arakina runini nk'umupaturo adashaka kwigira imbere. Cyane. Attention, pira, Richard arawufata, shyira umupira kwa Basane, Basane awushyira kwa Paul Sindi Jesus mu ruhande rw'iburyo, Paul Sindi Jesus shyira umupira kwa nde? Kwa Kabonga, ariko aragoka neza cyane, umupira awukuraho Clement, arawurenza, Clement ahagaze neza cyane muri defense ya APR. Iminota 87 iziganisha kuri 88, mu minota 2 90 iraba yuzuye. Barizamuka neza cyane, Ruboneka, pasi kwa Mamadou Sy, attention, Rushema arahagoboka neza cyane, cyane umupira ruguru gato cyane kwa Iraguha Haji mu ruziga, yo ni APR, Sekiganda na Iraguha Haji, Iraguha Haji cenga cenga, Iraguha Haji ashyira umupira neza cyane kwa Ruboneka, rukuba inkondo, John Bosco mu ruhande rw'ibumoso, vuba umupira kwa Denis Lukambi Omedi, Denis Omedi, King Omedi, Lira Boy, shyira umupira muremure ariko arawuswata Haji, pasi hagati mu kibuga, Fiston, yo ni Rayon Sport irongera rekipera neza cyane, passe Kabange awusubiza Fiston mu ruhande rw'iburyo, Fiston baramutega, kufra y'ikipe ya Rayon Sport, ikosa rikozwe na Ruboneka, ikarita y'umuhondo yari agiye gukora mu mufuka ariko yisubiraho. Arayimuhaye. Arayimuhaye. Ikarita y'umuhondo kuri Ruboneka, ikosa akoreye Fiston. Hanyuma nagira ngo mbabwire ko rwose Prime Life Insurance tuba turi kumwe neza cyane. Ababyeyi, mumenye ko mukwiriye gutangira kuzigamira minerval z'abana kuko buri gihe ihora ikenewe. Hari amafaranga rero ubona ukabona ntufite ibyihutirwa byo kuyakoresha, wayazigama ukanda *177 ugahitamo 4 kwinjira mu murage w'amashuri wa Prime Life Insurance. Wemerewe kuzigama uhereye ku biceri 200 byonyine, ubundi bikazagufasha guhangana n'izamuka ry'ikiguzi cy'uburezi. Hamagara 1320 ubaze ibindi bisobanuro muri Prime Life Insurance. Kabisa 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 kabisa. Kufra ikipe ya Sport mu ruhande rw'iburyo, bikaba mu ruhande rw'ibumoso bwa ekipe ya APR nibagiye kwitirira Fiston Ishimwe, musifuzi aracyari kwihanangiriza abantu hariya. Attention, reka turebe kufra ikipe ya Rayon, abareba byibuze barabona kamwe cyangwa baratambara amasa, arayizamura Fiston, mbi cyane, mbi cyane, pira uragenda arawirengereza Aziz Basane ku rwanya international Cameroun, pira arawurenza rwose. Amasifuzi wa kane ni Zemani Siak, agiye guterekaho iminota y'inyongera kuko tugeze ku munota 89 shyirwa 90. APR iracyabibona n'ibitego byayo 2 ku busa bwa Rayon Sport.